Abaturanyi baha ntibanakoma. Ariko abantu muri iyi minsi babaye n'abanebwe. Iminsi imaze kugera muri 2, ariko shaka ahantu kuri iyi nzu igiye kungwa na nyine urumva. Mwakwicara. Ahangaha? Ahangaha. Aha? Higo. Ibi bintu njya mbona abakozi b'iwacu aribwo babisesha ifumbire, ariko yakareka, ntabwo nyina nakwicara. Ye mugenzi, unicara? Nese wicaye wabiki? Ntabwo hano njye nahicara. Reka nkubwire rero, ibyo uri gushakira hano wayo. Shaka niko kaka gatoki navugaga. Ubu ndagiherahera, ariko se kiranagoye, sinzi ko yuko ndibona ariko sha. Ibi bintu urimo hano ni ibiki rero? Umanutse hari, umva nkubaze. Nta bintu ndimo. Umanutse hariya rero ugira ngo sinkuruzi. Njye nta n'ibintu nari ndimo pe. Cyito isara uri gukinisha ni icyaso, ni icyanyoko, ni icyanyu? Ya, ntabwo nzigeye nyiracyo, ariko nyine njye nta n'ibintu nari ndimo pe. Muzajya munanirwa kujya gukora, muze kwiba ibintu by'abandi. Ariko se ubundi ubu Rwiri koko yanumaga hano aza ashaka iki koko? Inde? Rwiri. Rwiri ninde, nuwahe? Dore ni igihungu kiri hariya cyambwiye ngo hano ngo ni mukwabo, ngo nze ngo nyiteme. Tugenda hari umunyereka. Tugende. Oya. Umwana noneho bamufashe, noneho mukagira Imana we, habaye iki? Ese ko muri uwo muntu uje wamufashe ibintu, wowe wifata usugara ngo nimugwanye, none megiye gutema igitoki, wowe bafashe. Gutame iki? Igitoki. Ariko akasakumbe rwagihuta nawe kubwaga n'imiguruko yawe ubu wifashe ujya kwiba ubungubu. Njye ibyo bintu ntabwo twabivuganyeho. Ariko mbere ntabwo ariwe wambwiye ngo hariya ngo nimukwanye? Ariko se ko twari turi kumwe, twagiye gusura Karahamuheto, ukaburankasura agiye ahangaha, noneho usika nkaba mbona bagufashe. Dore uyu niwe yanumye. Ubundi nkamwe munanirwa gukora, mukajya kwiba ibintu by'abandi kubera iki? Bande bibagewe? Reka nze mbabwize ukuri. Reka ubwire wa Ndabashyikiriza uyu ubuyobozi. muntu yaherekera avuga ngo afite imipango yo kujya kwiba. Ubwo rero niba yatangiye kwiba, yewe ngaho ndi ibyo bintu ntabwo mbizi. Umuvandimwe. Ndakumva. Ngiye biriya byemezo wafashe rwose, njye ntabwo ndi kubyemera, si ukubera. Ariko se Rwiri, Ndi kukumva cyane. nutabifata ngo ubyemere bizagenda gute? Ariko ubu uri kumva kujya kwiba, reba njye hano muri karitsiye baranzi. Ibaze nawe iyo foto bafashe bakagenda kujya kuwufunga ngo nuko nagiye kwiba. Umva, reka nkubwire, nutiba uzicwa n'inzara, nudasaba inzara izakwica. Ariko nawe noneho ibaze kugira ngo wandagare, abantu bajye bavuga ngo cyane igisambo, ubu se nihe wajya gusabiriza? Mbese reka nkubaze basi, sibyo? Uratinya kwandagara se? Uratinya kwandagara? Warandagaye n'ubundi. Warandagaye n'ubundi. Niba afite inzara, ariko se nanone ni ngombwa ngo njye kwiba? None se wasabiriza he? Kwiba cyo cyo? Wereka nkwereke. Wenda kwiba reka tube tubiretse, nshobora kwigira akarema, sibyo? Nawe ukigira impumyi, kandi uwo twasaba ntabwo yatwiba. None se ko hano inanga batuzi ko turi abantu bazima, mbwira uburyo nawe twagenda tukabasabiriza muri ibyo bintu koko bishoboka? Birashoboka ariko. Birashoboka mubi? Nawe ntabwo wumva ko impanuka zibaho? Njye nubwo ufite inzara pe, ariko njye ndi kumva ibyo bintu rwose bitashoboka, si ukubeshya. Bitabaye ibyo rero inzara iraturitura. Kamubwiza ukuri pe. Sha. Kubera aho nabereye ndandagaye kuri uyu musozi pe. Turakirihana twese, si wowe wanumye. Ndikirihana wa munyarwanda we, ahubwo umva mufate, nushaka umwice, njye ntabwo bindeba. Ariko Rwiri, uranyihakanye. Ariko se nkihakana he? Njye nagutumye kujya kwiba? Ndamujyana hano mu buyobozi. Oya, mujyane, njye n'ibindi, nushaka umwice, urumva, njye n'ibindeba. Ariko koko biriya bintu maze koko byo buriya byari bikwiye si buriya mwana w'umukobwa buriya asigaye anyibazaho ngo iki? Koko ubwiyemezi butumye n'icyo nashakaga kumubwira ntakimubwiye koko. Oya, ibi bintu ntabwo ari byo, reka nze nsubireyo, nibiba ngombwa musabe n'imbabazi. Mukobwa, babarira unyumve, nshyitsi hariya nsanga ibintu nkoze ntabwo byari byo pe. Wambabarira mukicara aha ngaha nkakubwira icy'ingenzi? Wa muhungu we, wampaye amahoro. Please, ndakwinginze, mbabarira. Mbabarira wicara aha ngaha pe, nkubwire Njye ntabwo icy'ingenzi. mpicara, uzagende bigufate umwanya ubitekerezeho neza, niwumva wabitekerejeho uzagaruke. Wambabariye rwose? Njye Mbabarira. Nta mwanya mfite. Ni ukuri rwose, ndakwinginze, mbabarira. Nakubwiye ko nta mwanya mbifiteho. Izuba ryavuye se? Kagira Imana mwe, bwakeye ryari? Siko natarenze n'igihe bwakereye. Hase rwagihuta ko nawe ndi kubona hano mu nzu yakiyemo kagira Imana. Ariko nigeze kubona asohoka ameze nk'umuntu ugiye kunyara se. Yahise agenda. Cyangwa yasubiye muri bya bintu byiwe bimwe njya abona akunda gukora. Ariko se ko nabonye n'ubundi abijyamo akanyizanira ibyo kurya. Niba ari byagiyemo wenda ubwo ndaza kuba mubona yenda ntawamenya. Si uko koko Mana, wongeye koko wampoye iki? Kanzayire sinzi papa, Kanzayire sinzi niba mfite abavandimwe, sinzi niba mfite musaza wanjye, sinzi nimba nyogokuru abaho, sinzi nimba soko ariho, si ubundi babyara banjye bo ndabagira. Mbega ibibazo Mana ishobora byose. Ariko ubuzima bwo kubaho njyenyine ndaburambiwe. Umusore uzaza uko azaba ameze kose, njye nzamwemera n'ubundi mibereho rwaje warushye ntajya aruhuka.